Story nigeze kumva, Umva dege. Yagize gutya, nyine yarasigaye ameze babandi bajya bavuga ngo ni abapfubuzi. Yatangiye kuryamana n'umukozi afite imyaka 6. Imyaka 6, guys, mubyumve. Oya. Umwana bakajya Udatuma kumwoza. tureba abana bacu Urumva? twasize mu rugo ukajya Bakajya kumwoza, ariko bamwoza umukozi agakora ku gapipi, amusitimira, amusitimira. Bajya kuryama, bya bindi uvuga ngo wenda ni inzu mufite y'ibyumba bibiri, umukozi arara muri cya cyumba cy'abana. Yego, wenda barara ku bitanda bitandukanye, ariko Umukobwa akajya agenda akaryamana na wa ka kana, kari akana, reka simbwita agasore, kari akana nyine, akajya agakorakora, akagakorera fellation. Urumva ibyo byose umwana arabikurana, ku buryo umukozi yagiye kwirukanwa, kuko hari igihe cyageze nyine bya umukozi ataba ashobora kuguma muri rwa rugo, akenera kugenda. Umwana ararira ati: "Mumutwaye he? Ntabwo nshaka ko agenda." Nyine urumva hari haramaze kuzamo ya bond, ariko iri sexuel, iri nasty, ya yindi udashobora. Noneho n'umubyeyi nawe akagira ngo ni kwa kundi umukozi nyine yakunzwe n'abana, kubera ko hamaze igihe kirekire. Umukozi aragenda, umwana amera nk'umuntu uri déprimé, ku buryo muri iyo story yatanze testimony. Ubu ngubu ni umusore dushobora kuba tungana nyine, ari mu myaka yacu. Ubwo yatangaga impamvu yagiye yabaswe n'ubusambanyi, kugeza n'aho ajya mu bagore bashatse abagabo nyine, bya bintu by'ubupfubuzi nyine, akabafubura. Urumva, kubera yuko kuri we yari yamaze kuba master mu mibonano mpuzabitsina.